Karame. Yego ko mana, mumeze mute se? Twe turi aho, tumeze neza, tumeze neza n'abana. Ese imboga yanjye yarayira? Yego ko ndi kureba ukuntu imboga yanjye yaraye, ukuntu naheruka no mu rugo. Sha, buri gihe mba nagiye kandi ndebe ko nakondora. Dore umugabo atazanyanga. Ibaze rero anyanze akajya kwishakira hari ibyuki. Ha, mbabare. Amakuru y'abana se? Sha, barayaduha pe, barayaduha. Ndamubaga. Ubu se koko bari kubona Ndamubaga. turaranguza? Yibutse amata. Mbwira nawe, mbabarira umbwire ni ukuri. Ndamubaga. Mbwira. Sha, barayaduha pe, ndabona tunagezeyo. Nagahene ndakazitura. Mwiriwe madamu. Madamu, mwiriwe. Mwiriwe. Haguruka aho ngaho utubwire. Ko madamu, Mbwira neza. niko nta nubwo uzi gusuhuza umuntu w'umugabo. Eh? Umugabo wawe ari he? Oya, tubwire ahantu umugabo nta wawe ari. mikino ngira. Twe dukeneye umugabo wawe. Umugabo wawe ari he? Nose si umugabo Turi wawe? kubaza igiti. Tubwire aho umugabo wawe ari, ureke kutureba. Turi kubaza igiti. Umugabo wawe ari he, madamu? Erega muje nk'iyagatera mwese muje. Uraseka. Umva, turangira ahantu umugabo wawe ari. Okay, Madamu. ntabwo mpazi noneho ngo mukore icyo mushaka. Ngo iki? Wari uzi ko ahubwo se nta n'inzoga iri mu nzu ra, ko mwari mufite ubukwe, iby'iwanje si mwabyikoreye? Twe tuje kwishyuza. Umugabo wawe ari he? Amafaranga aravuga. Twebwe turi kukubaza aho umugabo wawe ari, dukeneye amafaranga yacu kuko Iyi nzu dukeneye yanyu, kongera iyi nzu kubaho. yanyu yose nahita nyigwatira. Umva, dukeneye umugabo wawe, nta kindi turi kukubaza pe. Murarebye mwese ngo hano habaye. Les enfants. Hano nta bukwe tu. Nje nshaka umugabo wawe, umugore. Uri kureba iyi nzu yanyu ukuntu imeze n'umuzenguruko wayo. Wari uzi amafaranga mwafashe iwanjye n'ibiribwa n'inzoga, ugwagwa mwasengeye hano mwabuze? Mada, nararanguye nkawampaye igishoro. Umugabo wawe ari? Nanjye njya kwiyubaka rero, nabonye ibyo kugisha. Ku icyo dukeneye ni umugabo wawe wibura tumena Mujye mu umutwe. nzu, mujye kumukora. Ni dukeneye umugabo wawe, turinjira Ariko buriya mu nzu. Mada, wari uzi ko umva. Umva, uraseka, ndakubwiye ngo Ibintu biri dukeneye mu nzu umugabo byose wawe. nabisohora. Hari Nje ikindi? nshaka yanjye. Nyuma yo kuranguza. Sorry. Turakuranga. Ambabwire rero, iyo umuntu aje kwishyura ntabwo aza azanye agasuzuguro ukuntu muri kuza mwese. Saa yanjye se sha, saa Ahubwo yanjye. se Umva, nje gafaranga yaramvunye. Jesu yaramvunye sha. Eh? Twe dukeneye umugabo wawe, madamu. Mbere yuko muzamubwira gutyo, mubanze musobanurire ukuntu byagenze kugira ngo nze gufite amadeni muri kumbwira, mumbwire n'ubwo bukwe. Mada, ufite Si agasuzuguro. umugabo wawe, icya mbere cy'umwana wanyu, uri kubyumva? Nimwe mwamwohereje nimugoroba, murangije ngo nitumuhe umuceri ngo muraza kuyaduha. Dukeneye amafaranga yacu. Papa. Sha mu Nanga. nzu, sha mu nzu, zana Genda amafaranga. umuzane, zana Aso, umugabo wawe. we. Zana umugabo wawe. Ariko chérie, wari uzi ko byaramvunye? Biri sérieux. Ndanda. Ubwo se Byaramvuye. twaba bari kubona turi buranguze icyo aho? Papa Ndanda. Honde, ariko si ubundi ibyo bizina byo Mba wenda kwiyamye mugabanya akajagari mu rugo rwanjye. Ah, uhita uko umugore wanjye. Ndavuze ngo mugabanye. Tuza, ah. Mba mbwiya. Mbwiya. Ah, please, please, madam. Ah, please kabisa. Madam, bashaka no kukunkubitira mu maso ku byacu. Si ubwo ubu bundi uwo mugabo wawe wowe? Hamagara umugabo wawe aze. Eh, niko muhamagare vuba. Urukundo ukanjye urwara n'ibirutsi. Oya, chérie, please. Chérie bébé, please. Ah, please, please, please. Oya, mwirwana. Ntabwo ari cyo Mbabarira kibazo. cyane. Ariko chérie, Mwese bari kunduka, ari kubona njye Mada, n'ibirutsi reka hejuru kuyana. nuko Gasopo ndimo na munagari. kwaka. Gasopo, gasopo. Ibyanjye ni ibyanjye, abange ni abange. Umva, naho ibindi kwa heri nshaka yanjye. Use the money. Uyu mugore Ah, ndi kubona chérie, bikomeje guca. Oya, Umva, njye the use mbabarira the cyane. money. Ndi kubona bikomeje guca, Oya, twana chérie, twana ndagusabye, chérie, hamagara umugabo ihangane. wawe. Umugabo Mbabarira wawe cyane. ari mu rugo Nta rwawe. kuntu mushobora kugabanya akajagari mu rugo rwanjye mugategereza. Nje nshaka umugabo wawe, ntari we. Ndavuze ngo mutegereze. Ubundi nta nubwo Si ubundi nakakubwira kuvugana nawe. mwakure Umugabo nta wanjye. n'ibindi, wowe nta n'indi. Mwategereje se? Uranduka wowe nasoni. Mwategereje. Nyine uranduka ariko kandi. Hamagara, nta telefone ufite. Ah, iyi si telefone. Wayitwara. Ese ubundi wowe imazi? Ubundi nta Chérie, kigabo mbabarira. kirimo. Ntunayimusubize. Mbabarira cyane, dutegereze umugabo we. Yitware mbere. N'iyi Cyane. ntebe nayo niba ibaye Ikindi iyacu. kandi nje kuba ndi kwishyuza yanjye. Mwirwara, oya, mwirwara. Dore, dore iyi ntebe, reka tube tunayicaye. Oya, cana aku, mbabarira. Muhamagare se none. Papa Ndanda. Soni kosha. Erega naje. Chéri, wowe wari wagiye hehe? Komera mwene mama, komana yakomera. Yaramvunye, yaramvunye niko. Ko mwaje muri kunduka, muri kunsakuriza, muri gushika mu Umva, gabanya amagambo nawe, kuko umugabo wawe twamubonye, kuko ni nawe Wanjye se niwe twari none se Cagiye si uko we twari kwasanga cagiye guhobagira. None Muraho se? mbe madamu? Muraho. Meze Mubanyi mute? wanjye rwose ntagwagwa. Rwagwa mbese wageze ndagaheruka Ko muri muje kubona ko muri kirabiranya. Aheruka ubu. Yaruhiritse. Ako kaburi kuva ntako hano se hari ubukwera. Ubukwe mbuheruka ryari mu mwanya wanje nkakoresha ubukwe sinkutumire? Hanyuma se wa muhungu wawe muremure ungana n'insina yaje iwanje, muhereza ibirayi, muha imiceri, muha inzagwa, byeri ndamuha, siyazanye na Ngo ni babana wowe kwikorera ubimutumye, ngo ni inzoga. wowe ubimutumye. Ko nzi ko nta rugo afite, si ubwo bukwe yabukoresheje? Madase wanditse. Ni jewe, ni Wanditse jewe amafaranga. wabimuhereye nimugoroba ngo mufite abashyitsi, twe icyo dukeneye ni amafaranga. Hari ibyo mwabonye hano muri uru rugo se? Madamu, reka kuvugana agasuzuguro. Nje icyo nakubwira cyo pe, turavana Ariko tuyatwaye rero mu amafaranga mwanya yacu. Ibyo Umva. ndi ahubwo ashaka Umugabo wanjye aho kubaza nyina. aho mwabihaniye ntabwo Dore uyu yari mugore wawe ni ingare, uyu mugore ni ingare. Aho mwabiheraniye ntabwo nari Uzi uyu mugore? Mujye kubyaka Sha, mwabihaye. ubu uyu mugore yadusuzuguye Bose. bimaze guca ubu Reba. ngubu iyo nka guca ko yadusuzuguye. Dore, dore. Ubu twa Dore na smartphone narayiguze, dore chèque, dore chèque iy'ibyo twamuhaye. Bimwereke chéri, 250,000. bimwereke, Singibi se? bimwereke pe. Inzoga, Ugiye muri iyi inzoga nzu wawe. 25,000, ibirayi Madamu, 30,000, kuko turi kwa abo Madamu, imiceri cisha udufuka make. tubiri. None Urabona aya ukuntu mafaranga umugore yose yabiseseme. uri kumbwira gute ko Cisha make abitaje ubwo- hano iwawe? Ariko se Gafara, Niba abatekamutwaye. hari ikintu burashaka kukubaza. Ubundi wahagura muhungu ikintu nkabanza naguhamagara. Nose ko uzi ko nkwizeraga ko twasangiye akabisi n'agahiye, nakwima iwanjye nzi ko kije Ese iwawe. shana ari kurinda yavuga gutyo Nje k'umuhungu nshaka we yaje ayanjye. akavuga ngo uri mu kazi kenshi, ngo ati ntabwo ubonye umwanya wo kubanza wampamagara. Nshaka ayanje, Gafara. Icyo dukeneye Ava. Mwanya umunwa uko inzira Uri mu mwanya yabazanye. wanjye, ariko nutamba ayanje biraba Ibyo bibi. bintu byageze muri ubu Bitabaye ibyo rugo. na polisi, umva, na polisi zirahagera, na polisi zirahagera. Mugabanye amagambo twumvikane. Ibyo bintu uwo muhungu yabyejeje aha. Hari ibyo wabonye muri iyi nzu yawe se wari uzi ko uri Ndi kubimbaza? kugira ngo wabijyanye n'iwanjye. Amafaranga aravuna mu mwanya wanjye. Ubu se muri kubona turabaranguza twe nyine muri kubona? Umva rero. Ngiye guhomba hejuru yawe. Umva rero Iduka nkubwire. ryanje ubu Jya gushaka igisambo cyawe. Nje kugishaka Nanjye ubu se sinakubwira ngo nzi aho aherereye. Iranya nayanjye ndayizitura. Umva, twe Irani yagira inka, Irani yagira Umva, mu mwanya wanjye. Irani Niba yagira inka. twarasangiye urwawe, niba twarasangiye urwawe. Barakumanika ngiriya, ifate bakuzirike. Gusa icyo nakubwira Use cyo the note. Umva. Iranka yawe ndayizitura. Dukeneye amafaranga yacu, madamu, ujye ureka. Bakurega igisambo cyawe. Amafaranga Bakurega igisambo. Ubwo mwese mu Yego mwene mzee. Ndakumva, ndakumva. Ibintu ni danger, demari zabonetse ubu, ndashushu waza ukanandeba. Urampa yanjye sha. Uba Urampa umva yanjye kanyo. Kumva mu rugo abazimu banje mu isekuru ubu nkupira. Oya, ntabwo wakwirirwa Tuvugana mu kanya. Iranka niyibudehe. Amafaranga aravuna we. Umuhungu wawe. Yiziture baguhambire akanya. Mva, ayiziture, ayiziture. Yibeshye. Si ubundi si ngiki cyanda y'umujinya, ngo nimba ari zanda y'umujinya ni ibiki? Nta mbabarira shanu uze hano. Ari kukwicirayo. Nje ndagukunda. Iyi ndaya iri kunkura gucera iteme nyirimo. Sheri, wabyumvishe, wabyumvishe ko batangiye kunyita? Nyine kamubwire, umva. Nyine kamubwire, umva. Umva nkubwire we. Amagambo make. Ese undi urambaza iki? Reka nkubaze. Amafaranga yanjye. Urambaza iki? Amafaranga yanjye. Amafaranga giki? Bari Ibyo kuza twagukopye ntabyuzi. Bari kuza kunyishuza ibyo wagiye Cyangwa gufata utundi mupapa umwana. muri ya botike y'aba ngaba. Ndacisha make nawe. Botike yihe? Uzi ko nkwizera, umuhungu wawe yaje kwikopesha inzoga n'ibyo Tubanurira. kurya utabizi. Dore ngaba ntibabikwibwirire, ntibahoze babizi. Ntabyo naguha. Ibiki? Nta naguha ibyo kurya n'inzoga, dore. Resi irihe? Nta bintu waje gufata Umwana mu unywaga rugo inzoga? nimugoroba. Ahubwo barakujana. Nkamubwira. Atangiye kunyasa. Kajya nkubaze. Atangiye kunyasa. Wampaye iki? Atangiye, agiye gukinira kuya mpereza yanje we. Wampaye iki? Ku Izo amahirwe ahubwo arabonetse. Ibiro 2 by'umuceri uri Ako si ubundi. kubyumva bikurengeye. Reba, uyu ni umugabo, ari kuvuga ngo ni umugabo, ngo n'uyu ni umugore. Impamvu banganya ubwenge bameze nk'ibicucu. We witonze, witonze. Mutamunyukira mu maso, mutamunyukira mu maso. Nagutera, nagutera, umva, nagutera. Urampereza yanjye. Ndikura nyine mubwire ukuntu ibintu byagenze. Urampereza yanjye. Babitonze. Arampe, nje nshaka yanjye Ubu se amafaranga turi arafite. kubona uyu muhungu wanyu ariwe turashaka. Umenya kamubwire. Kajya musobanura ukuntu ibintu Ni uko byagenze. byagenze. Reka tubanure ariko. Bisobanure. Ukiri kunyataka. Mwagabanye urusaku rero, mwagabanye urusaku. Wagabanya umunwa nkawe nkavuga ukuntu ibintu Mwagabanye byagenze. urusaku. Icyo bivuga. Kuri muraturukaho cyane. Ubundi kuva aho wabereye papa barimo guhaha. Aho ndusha ubwenge umugabo n'umugore aba ngaha. Nanjye ibyo byanyobeye. Ahubwo ko ari n'ibicucu wari warimo guhaha. Ibyo bintu byose ntibyageze mu None ko guhaha. nzi ko uyu mugabo ari mushuti wanje Gafaranga, ko nzi ko ko batantekera umutwe ngo baje kumbaza Urabizi amafaranga. nje ndayumujinya waraga barambeshya. Nibura umutubuzi nta muntu wakunga we pe. Ufite amashagaga watuze. Witonde. Wampaye iki nkawe? Witonde. Oya wampaye iki? N'ingumi zira. Oya wampaye iki? Witonde. Ngo iki? Soni. Ubundi wahoze Hmm? wahoze. Ibyo Ibyo nari kureba. aho yaragiye hose Umva, ubwo Ese umva. madamu, kuki ibintu Ariko byose ko wagira ngo nawe ubuze wawe? Ko wagira ngo nawe Nubwo ari igisambo niwe wakibyaye. Wasanga utabijyanye iwanyu. Narabijyanye. Mva mbese buri Garuka, garuka hano, garuka hano, garuka. Umva. Mwumve mbabwire akantu kamwe. Niba ari igisambo n'uyu wakibyaye, murampereza ibyanjye Ibyacu. cyangwa ntizwe ibyanyu no ku karere Iyi turagerayo. telefone. Fata ukijane. Amafaranga aravuna. Gifata ujane. Mwabyumva madamu? Nkwereke sha. Oya. Bakikiranye, bakikiranye. Oya.